waba uzi impamvu yatumye dinosaurs zizimira kuri nosi ya rurema nuko bera iki bushye bukomeje kwiyongera ku isi uko imyaka igenda iza niko ikoranabuhanga rigenda rifata indi sura abakiri batusanga batakaza umwanya munini mu byuma by'ikoranabuhanga nka mudasobwa televiziyo telefone ndetse n'ibindi ese ni izihe ngaruka z'igihe kirekire bigira ku bakiri bato Ikiremwa muntu gifite umushinga wo kohereza abantu ku mubumbe wa Mars mu rwego rwo gushakisha ubuzima nk'ubwo tubona ku isi. Imyubakire idasanzwe ya piramide zo mu Misiri mu binyejana byahashize. Ubumenyi mu kubaka indege z'intambara z'akataraboneka n'amato y'intambara. Ubundi ibi by'ama generations byatangiranye n'amatelefone mobile aje. Urumva telefone mobile ya mbere igitangira gukoreshwa bahise bavuga first generation. Menya nibi ni ikiganiro kibumba cy'ubumenyi ku bintu binyuranye. Ubuzima amajyambere ibidukikije umutekano n'ibindi kuri Radio Sarusi Hey we've heard a lot of people set dates around this Nibiru winged planet thing what makes David's book or David's information any different Excellent question well we know planet X is real there's so much science behind it there's so much typical government cover up behind it that we can go over ndabasuhuje mwe abakunzi ba Radio Salus bikaba umwihariko ku kiganiro menya nibi nkuko bisanzwe uyu ni wa mwanya w'ikiganiro menya nibi aho ugikurikira buri wa mbere isaha y'isaa 3 z'umugoroba ndetse na buri wa kane isaa 3 n'igice za mu gitondo nkuko benshi mwakomeje kugenda mubinsaba ko nazababwira ibyerekeranye n'imibumbe 7 iherutse kuvumburwa mu isanzure ifite ikinyenyeri yihariye wagereranya n'irizuba tubona muri kirisi Igitangaje nuko imwe muri iyo mibumbe ngo ishobora guturwaho nkuko inzobere zamaze kubigaragaza muri iki kiganiro ugiye gusobanukirwa ibyerekeranye n'iyi mibumbe ese kuki yari yarihisha abashakashatsi niki kidasanzwe cyagaragaye kuri iriya mibumbe ntago ari ibyo gusa turi bwibandeho kuko turaza no gukomoza ku makuru yashyizwe ahagaragara n'inzobere mu by'isanzure ariyo David Menz uyu akaba ari umunyamerika wanditse byinshi byerekeranye n'umubumbe wakomeje kwigaragaza mu icuraburindi ukomeza kwisoba abashakashatsi gusa uyu David Menz mu ntangiriro z'umwaka wa 2017 yatangaje ko uwo mubumbe mu gihe waherukaga guca iruhande rw'isi mu mwaka wa 2002 ngo mu mpero z'umwaka wa 2017 ngo nabwo uzahanyura kandi ushobora guteza ibibazo bikomeye isi ukaba wayisekuraho gusa uyu mugabo ibi yavuze ntago yemeranije n'izindi nzobere zo mu kigo gikomeye cyane mu by'ubumenyi bw'isanzure cy'abanyamerika aricyo NSA cyangwa National Aeronautics Space Administration ese bikoko bihagaze gute ntucikwe n'iki kiganiro njye wakibateguriye kandi ugiye kukibagezaho ndi Christophe Wizeye 19 nibwo umubare munini w'abatuye isi wemera ko aribwo habaye kwiganza no kuzamuka k'ubwenge kuri nosi ari naho abafilozofe benshi ndetse n'inzobere batangiye kugenda bigaragaza ni nabwo isi yatangiye kugenda itera imbere mu nzego zinyuranye ya bwisanzure aha ni naho abahanga batangiye kwiga ibyerekeranye n'isanzure cyangwa universe nyuma bamwe batangira no kwibaza igihe isi dutuyeho yaba imaze ibayeho nuko bavumbura ko ngo yaba imaze imyaka igera kuri miliyari enye na miliyoni 543 urebye neza ibijyanye no kwitegereza isanzure byatangiye mu kinyejana cya 17 bitangirana n'abahanga babayeho mu mateka y'isi harimo uwitwaga Johannes Kepler wabayeho hagati y'umwaka wa 571 n'umwaka wa 630 aha kandi habayeho uwitwaga Galileo Galilei wabayeho hagati y'umwaka wa 564 642 ndetse na Giovanni Cassini uyu nawe yabayeho hagati y'umwaka wa 625 712 aha bakaba barakoreshaga indeba kure cyangwa se telescope zari zaramaze kuvumburwa ariko zari zidafite ikoranabuhanga ryo hejuru ku buryo zitabashaga kureba kure gusa zaragerageza aha ni naho bavumbuye wa mubumbe wa Mars wenda guturwaho vuba bidatinze ku buryo mu mwaka w'ibihumbi 2030 uzasanga ba mbere bazaba baramenyereye ubuzima bwaho ikoranabuhanga ryo kwitegereza mu isanzure ryakomeje kugenda ritera intambwe ikomeye ku buryo ryageze ku rwego ruhambaye ahagana mu mwaka w'1940 ariko biza gutanga umusaruro ufatika mu mwaka w'1946 aho icyogajuru cy'abanyamerika cyitwaga V-Ball 2 cyazamurwaga mu kirere hari ku itariki 10 z'ukwezi kwa gatanu mu mwaka w'1946
gatandatu maze kibasha gufata amafoto y'ibyagaragaraga ku isi no mu kirere. Irikora na buhanga ryakomeje kugenda ritera imbere, haza kuvumburwa ko mu isanzure harimo indi mibumbe itari y'isi dutuyeho, ndetse hemezwa ko iyo mibumbe yose harimo n'isi byose bigaragiye izuba kandi birizenguruka binyuze mu nzira ya buri kimwe cyihariye ariyo orbit. Uru rugendo bikarukora nta na kimwe kivanze mu nzira y'ikindi. Kuva mu mwaka w'1946 ubushakashatsi mu by'isanzure bwarakomeje cyane, hagenda havumburwa byinshi bitari byitezwe. Ku buryo n'ikoranabuhanga aho rigeze ubu, inzobere mu bumenyi bw'isanzure zatangiye gukataza, aho noneho batangiye no gukora ubushakashatsi mu bice bya kure ya system solaire iyi si dutuyemo ibarizwamo, kugira ngo barebe niba nta handi hantu hatuye ibindi biremwa tutazi, cyangwa se hari ahandi hantu abatuye isi babasha gutura hatari ku isi, maze bakaba bagira ubuzima bwiza, yewe bwa Naruto ubwo tubona kuri nosi. Tariki 22 z'ukwezi kwa kabiri mu mwaka w'2017 nibwo amakuru yasakaye hirya no hino ku isi avuye mu kigo cy'Abanyamerika NSA cyangwa National Aeronautics Space Administration. Iki kigo gikurikirana cyane ibibera mu isanzure. Aya makuru yacyo akaba yaravugaga ko inzobere zo muri kino kigo zari zavumbuye imibumbe mishya 7 itarizwi, kandi ngo imwe muri yo ikaba ishobora guturwaho. Izi ni zimwe mu nzobere zakoze buriya bushakashatsi ku mibumbe yari imaze igihe kinini itarizwe. Uyu ni Michael Gillon, umwe mu bashakashatsi bo mu gashami kitwa Spiritaza Science Center, avuga ikijyanye n'ubu buvumbuzi. We have thanks to Spitzer too. Turashimira agashami ka Spiritaza cyane ku bipimo byayo yabashije kugaragaza ubunini bw'imibumbe 6 muri iyo. Noneho umwe muri iyo ibipimo byagaragaje ko bimwe mu bigaragara hari amazi ahagije. Ibi ni ibintu bishimishije cyane kubera ko uyu ni n'umubumbe waturwaho uri mu gace keza. Uyu ni umuyobozi mukuru w'agashami ko muri NASA Spiritaza Research Center, ariwe Director Sean Kerr, nawe agira ubuhamya atanga. We have the mass of the planet. Twamaze kubona ingano y'iriya mibumbe, ibi bikazadufasha kumenya icyerekezo cyayo. Ibi nanone byanatubereye ingirakamaro kuko byatumye tugira indi myumvire mu gushakisha icyaba kigize iriya mibumbe. Hejuru y'ibi rero twamaze kubona ko iriya mibumbe iriho amabuye, amagaze anyuranye ndetse n'amazi. Uyu nawe ni umudamu witwa Sarah Serja, akaba umuprofeseri muri kaminuza ya Massachusetts Institute of Technology, aho yigisha isomo ry'ubumenyi bw'imibumbe ndetse n'ubugenge. Nawe yagize icyo atangaza ku ivumburwa ry'iyi mibumbe mishya itarizwi, ariyo yahawe izina rya Exoplanet. Now we don't know much about the planet. Nta byinshi twari tuzi kuri iriya mibumbe. Icyo tuzi twanumvaga mbere ni uko mu isanzure hari imibumbe idasanzwe minini kandi ifite inzira yayo inyuramo ariyo orbits. Kuri ubu icyo tubona kuri no sisiteme nshya y'imibumbe ya Trappist 1 ni uko twabitekerezaga bisa nk'aho bihura neza pe. Tuvuye kuri izi nzobere shatsi nabo bakomeje kugenda bagira icyo babivugaho. Ibi bikaba bibaye nyuma gato havumbuwe undi mubumbe wahawe izina rya Kepler 186F. Uyu mubumbe ukaba uruta isiho 10% mu bunini, nawo ukaba ufite ikinyenyeri kinini uzenguruka wagereranya n'irizi igera ku 130% yose kugira ngo ube urangije kukizenguruka. Ikimaze kugaragara nuko ngo Kepler 186F nta bushyuhe bwinshi ifite, kuko nawo kuri ubu uri gukorerwa ubushakashatsi kugira ngo harebwe niba mu minsi izaza hazaturwa na muntu.
kiracyari kiganiro menya nibi cya Radio Salus. Nje ndi Christophe Wizeye. Tugaruke kuri ya mibumbe mishya irindwi imaze kuvumburwa iri hanze ya system solaire ifite izuba ryayo yihariye kandi izenguruka. Dore ko bimwe mu bintu bari abahanga bo muri NSA babonye ari uko iri ya mibumbe yizenguruka kandi ikazenguruka rya zuba ryayo byiswe Trappist 1 muri system ya Trappist system. Hari n'ibindi bagiye babona bitandukanye. Icya mbere nuko babonye ko iriya mibumbe yose uko ari irindwi ifite ikinyenyeri izenguruka aricyo twavuze haruguru cyahawe izina rya Trappist 1. Iki kinyenyeri kikaba cyohereza urumuri kuri ino mibumbe ariko rudakaze cyane kuko ingufu rufite iziri zuba tubona ngo zikubye izu rwa Trappist 1 inshuro 6500 zose. Ngushushanyirije uko iyi mibumbe ikurikirana uvuye kuri iriya zuba rya Trappist 1. Uwa mbere wegereye wagereranya na Mercure yegereye izuba n'uwahawe izina rya B, ugakurikirwa n'uwa C na D. Nanone hakaza indi mibumbe ariyo yahawe amazina ya E, F, G ndetse na H. Bariya bashakashatsi bamaze kwitegereza neza iriya mibumbe uko ari irindwi basanze itatu muri yo ariyo E, F ndetse na G ngo igaragaza ibimenyetso byemeza yuko haturwa, kuko mu mafoto yoherejwe n'icyogajuru iyi mibumbe igaragara mu ibara risa n'ubururu bweruruka bigaragaza ko hariho amazi yewe n'ibimera ku buryo na muntu yahatura nta kabuza. Ziriya nzobere zakomeje kwibaza impamvu iriya mibumbe yahawe izina rya exoplanets itari yaravumbuwe mbere. Nyamara babonye ko iriya mibumbe haba haciye imyaka ikabakaba miliyari yose iri hariya mu isanzure. Gusa intandaro yatumye itamenyekana ngo nuko iri kure cyane ugereranije n'agace isi iherereyemo, kuko ngo ahantu iri bifashishije ibipimo bikoreshwa mu kureba intera iri hagati y'imibumbe n'indi ari byo right year cyangwa se annure meilleure. Aha akaba ari ahantu urumuri rwagenda mu gihe cy'umwaka. Babonye ko iriya mibumbe iri ku ntera ireshya n'ahantu urumuri rwagenda imyaka ikabakaba 39 yose. Igikomeje gushyushya mu mutwe bariya bashakashatsi ni intera ndende cyane iri hagati y'iriya mibumbe uvuye ku isi, kuko ngo ikoranabuhanga umuntu wa nonaha afite ntago ryamwemerera kugera kuri iriya mibumbe, kuko nta cyogajuru cyabasha kumara imyaka ikabakaba 180 yose kiri mu rugendo. Iyi ntera n'urumuri tuzi yuko runyaruka cyane, dore ko rubasha kugenda metero miliyari 18 ku munota rwahagenda imyaka ikabakaba 39 yose. Ubwo umuntu we kuhagera ntibyamworohera aramutse yifashishije ikoranabuhanga ry'uno munsi ngo umwana yasiga avutse yazahagera uwo mwana amaze kugera ku myaka 180 yose y'amavuko. Urumva ahubwo se ari ndukimara imyaka bigeza, urabona ko ntawahagera haramutse hatabayeho irindi koranabuhanga rihambaye ryihuta cyane kandi rigezweho. Kiracyari ikiganiro menya nibi cya Radio Salus. Ikindi kintu cyagaragaye nuko ngo kuri iriya mibumbe nihamara kuboneka tekinoloji inyaruka cyane ku buryo umuntu yazabasha kugira ubushobozi bwo kuhatembera bikaba byanatuma afata icyemezo cyo kuhatura, iri koranabuhanga nirigerwaho izaba ari intsinzi ikomeye umuntu azaba agezeho, kuko byamaze kugaragara ko ubushyuhe buba kuri iriya mibumbe budafite itandukaniro ryo hejuru cyane nubwo tubona kuri inosi, kuko ngo rya zuba rya Trappist 1 rirekura imbaraga zidakabije ku buryo ubushyuhe bugaragara muri kariya gace buba buri hagati ya degrés Celsius
zeru ndetse n'ijana. Ibi bikatwereka ko umuntu aramutse habaye nta kibazo na gito yagira cyerekeranye n'ikirere cyaba giturutse ku bushyuhe. Umubumbe wa B uzenguruka rya zuba rya Trappist 1 nkuko ibipimo biva muri NSA ibi bigaragaza, uzenguruka rya zuba rya Trappist 1 mu gihe kingana n'umunsi n'igice, naho imibumbe yitaruye cyane rya zuba harimo G ndetse na H irizenguruka iminsi ikabakaba 12.35. urumva ko ivuduka cyane kandi rya zuba ryayo bikaba bigaragara ko ari rito cyane. Bariya bahanga bamaze kugaragaza ko rimaze imyaka igera kuri 500,000,000 riri mu isanzure, mu gihe irizuba batwe tubona cyangwa twita solar ari ryo rimurikira isi ngo rimaze imyaka ikabakaba miliyari enye na miliyoni zirenga 600,000,000. Mu gihe umubumbe wa Mercury wegereye irizuba biwufata iminsi 87.97 kugira ngo uzenguruke rino zuba, wareba indi mibumbe yitaruye irizuba nka Mars bikaba biyifata iminsi igera kuri 686.98 kugira ngo izenguruke irizuba. Ugereranije izi systeme zose, yaba system solaire ndetse na Trappist 1 system, biratandukanye cyane bitewe n'ingendo imibumbe iherereyemo ikora. Kuri ubu hari gukekwa ko iriya mibumbe irindwi ariyo ndiri ya bya biremwa abatuye isi bita extraterrestre cyangwa aliens byiberamo, kuko ngo ni ahantu kure cyane kandi mu mafoto yagaragajwe n'indeba kure zo muri NASA yerekana ko hari imuri zidasanzwe ndetse n'urusaku rwumvikana mu kirere cya Trappist 1 system. Ayo majwi akaba ashobora kuba ari aya extraterrestre cyangwa se aliens. Izi nazo zikaba ku ruhande rumwe zishobora kubangamira umuntu wazagerageza kujya gutura hariya kuri iriya mibumbe, cyangwa se ku rundi ruhande zikakira na yombi abazaba baturutse ku isi bashaka ubuhahirane ndetse n'imigenderanire hagati y'iriya mibumbe igaragara muri systeme ya Trappist 1 na systeme solaire. Ikindi ngo gishobora kuba cyaba cyihariye kuri iriya mibumbe, biriya bivejuru biramutse bihatuye ngo byaba bifite ikoranabuhanga ryakataje cyane, kuko ngo hari urugendo rurerure kandi bikaba byaragaragaye yuko ibi biremwa bidasanzwe bibasha kugenderera isi mu duce twayo tunyuranye. Urumva ko byaba bifite tekinoloji yo mu rwego rwo hejuru. Gusa abahanga bo muri NSA ndetse no mu bindi bigo bikomeye cyane mu ikoranabuhanga ku isi, ubushakashatsi bwabo bukaba bukomeje gukataza ku buryo igikurikiyeho bagiye gusuzumana ubwitonzi iriya mibumbe bifashishije ikoranabuhanga ryo ku rwego rwo hejuru, aho bazakoresha ibyuma bireba kure, ndavuga indeba kure arizo telescope nk'iyitwa Scapulose. Iyi ikaba atari yo izakoreshwa gusa yonyine, kuko ngo bazifashisha n'akuma gato cyane gafite uburemere bwo hasi cyane bugera kuri grama 100, kakaba kazakoresha imbaraga z'urumuri za Falcon ndetse na radiation, kakabasha kunyaruka ku muvuduko wa metero 14,000,000 ku isegonda. Akakuma gato kazaba gafite ubushobozi bwo kugera hariya kuri iriya mibumbe mu gihe kingana na light years cyangwa an heure et demie enye gusa, ni ukuvuga ahantu rumuri rwagenda imyaka ine. Kazoherezwa kuri iriya mibumbe, gusa uwo kazibandaho cyane ni umubumbe wegereye iriya zuba rya Trappist 1 ariwo wahawe izina rya B, ngo kazabasha gusuzuma niba haboneka amazi, ubutaka, ibimera ndetse karebe niba haba amagazi akaze cyane yakwangiza umuntu wazahagera mu bihe bizaza nka za seawode ndetse n'ibindi byuka byaba bihumanya. Ibi nibimara kugerwaho nibwo hazahita hatangizwa imishinga yo kureba uburyo bwo kuzajya kuhatura bidatinze. Ibi bikaba bije mu gihe gahunda yo kujya gutura ku mubumbe wa Mars igeze kure, aho ubu ngubu abambere batangiye no kwishyura tike izabajyana. Bikaba biteganijwe ko mu mwaka wa 2018 abambere bazaba bahageze mu igeragezwa rya mbere rizaba rikozwe. Nibiru.
Uyu ni umubumbe wakunze kwihisha indeba kure z'abashakashatsi cyane kuva mu myaka ya kera kugera mu mwaka w'2001. Abahanga bo mu kigo gikomeye cya NSA bari batarabasha gusobanukirwa ibyo uyu mubumbe wahawe izina rya Nibiru, abandi bakawita exoplanet cyangwa umubumbe utagaragara. Ibi bikaba byaraterwaga nuko amafoto yagaragazwaga n'indeba kure yawerekanaga wijimye, kandi bakabona uza usatira igice isi ndetse n'indi mibumbe biri kumwe igaragiye izuba iherereyemo. Ibi byatumye abahanga bashyira imbaraga mu gukurikiranira hafi ibyo uyu mubumbe bakoresheje indeba kure kabuhariwe mu by'isanzure, bagakomeza kubona uwo mubumbe ari munini cyane ariko bakabona witaruye isi. Ibi byaje gushimangirwa n'umuhanga witwaga Percival Lowell wari umunyamerika ahagana mu mwaka w'1846, avuga ko mu gihe hazajya havumburwa umubumbe uri kure ya Neptune wazajya uhabwa izina rya exoplanet. Mu mwaka w'2002 nibwo amakuru yasohotse mu kigo gikomeye mu by'isanzure cya NSA avuga ko bari kubona ikibumbe kinini kiza gisatira isi. Bakaba barerekanaga ko cyegeraga inkondo y'isi yo hasi ariyo South Pole. Gusa aya makuru bahise birinda gukomeza kuyasakaza kugira ngo bidatera ubwoba abatuye isi, kuko babonaga byanze bikunze muri uyu mwaka w'2002 uyu mubumbe uzagonga isi. Gusa icyo gihe uwo mubumbe waje kwicira ku ruhande ku gace karimo n'intera ndende ugereranije n'isi. Nk'uko mbikesha urubuga wa eshatu akadomo anunaki akadomo org, ngo kuva icyo gihe abahanga bo muri NSA ntago bongeye kwicara, ahubwo bakurikiranye iby'uyu mubumbe maze bavumbura ko ngo uzongera gusatira isi ahagana mu mwaka w'2018. Ibi ntibyaciye kabiri, kuko mu ntangiriro z'umwaka w'2017 umuhanga mu by'isanzure w'umunyamerika witwa David Mendes yatangaje ko uyu mubumbe witwa Nibiru uri kuza usatira isi, ku buryo kandi biteye impungenge kuko ngo ingufu wazazana zazateza ibibazo bikomeye ku isi. Uyu mugabo we yavugaga ko agendeye ku bipimo byagaragaye mu mwaka w'2011, ngo uyu mubumbe wari ugeze hagati y'inzira ya Saturn ndetse na Jupiter, kandi ari nako ugenda usatira isi. Mu kuvuga ibi ariko ntago yemeranijwe n'abandi bahanga mu by'isanzure, kuko iby'ubu buvumbuzi bwe yananyujije mu gitabo yise Planet X babyamaganiye kure. Uyu ni Robert Blaker, akaba inzobere mu bumenyi bw'isanzure n'ibyerekeranye n'iyobokamana, agira icyo abivugaho nawe. Mu mwaka ushize nagiye mbona amavideo menshi kuri YouTube avuga ibyerekeranye no ku itariki ya 23 z'ukwacyenda ko ariho umubumbe wazagonga isi, ariko ibi ntago nemeranya nabyo. Nagiye mbona abantu benshi bavuga bati ibi koko bizaba, ariko ibi ni kenshi byagiye bivugwa nyamara bikarangira ntacyo tubonye. Niyo mpamvu nateze kwemeranya nabo. Iyi ni indi nzobere isesengura inyandiko zitandukanye zagiye zivuga ku by'umubumbe wa X cyangwa se Planet X. Iyi nzobere yasesenguye inyandiko nyinshi zigaragara ahatandukanye, nk'inyandiko zigaragara ku rubuga wa eshatu akadomo amazon.com ndetse n'izindi mbuga zitandukanye nka wikiversity.com, dropcanvas.com, astrometry.net ndetse n'ahandi. Nawe ari gusesengura inyandiko zagaragaraga kuri izi mbuga zivuga iby'uyu mubumbe wa Nibiru. We're going to be discussing ndagira ngo tuganire amakuru yagiye acicikana avuga ku mubumbe witwa Nibiru ko ushobora kuba ugiye kugonga isi mu kwezi kwa cumi mu mwaka w'2017. Iyo urebye inyandiko y'igitabo cyiswe Planet X ubonamo ko hari umubumbe uri gusatira isi. Nanone iyo urebye mu gitabo cya Amazon cyashyizwe ahagaragara mu mwaka w'2016 ubona bagaragaza uwo mubumbe ariko mu mashusho atangwa n'ibyogajuru ndetse n'indeba kure y'ikigo twizera mu by'isanzure aricyo naza ntacyo bigaragazaho neza, ahubwo icyo umuhanga Med yise umubumbe ubona ari inyenyeri yo mu bwoko bwa comets yibereye mu kirere izenguruka itagira aho ihurira n'isi rwose pe. Nta kintu na kimwe rero kigaragara mbona mu kirere gishobora kwegera isi mu mwaka w'2017, ntacyo. Umunyamakuru w'urubuga wa eshatu akadomo lakeproject.com yaganiraga na David Mendes amubaza ibijyanye n'ubushakashatsi bwe, aratangira amubaza. David Mendes, mu byumweru bibiri bishize nabonye igitabo cyawe aho wanditse byinshi bijyanye n'umubumbe wa Nibiru.
buriya bushakashatsi bwawe bushingiye kuki? Reka tuvugane tubwire ibikubiyemo. Mu myaka itanu ishize yose narindi mu bushakashatsi bwantwaye n'amafaranga menshi. Icyo nabonye nagiye mbona iriruka ry'ibirunga n'imiyaga ikomeye. Mbona kwiza ari ingufu zigaragara ku mibumbe itandukanye. Ikijyanye na Nibiru cyo nuko ari umubumbe nabonye uri gusatira isi kandi wazazana ingufu nyinshi zishobora kwangiza ibiyiriho. Inzobere zo mu kigo cya NSA ntago nazo zaruciye ngo zirumire. Zatangaje ko iby'ubushakashatsi bwa David Mendes atari byo, kuko muri NSA cyangwa muri NASA bo bafite ibyuma bikomeye n'ikoranabuhanga ryo ku rwego rwo hejuru. Kandi uwo mubumbe David Mendes avuga bakaba bari kuba barawubonye kera. Aha mu mashusho bagaragaje agaragaza mu isanzure ko nta kidasanzwe kirimo. Buri mubumbe uri kuzenguruka kandi uri mu nzira yawo ariyo twita orbit. Uyu ni umuyobozi mukuru w'agashami k'ubumenyi bw'imibumbe muri NSA ariwe Director Jimmy Green. Umva icyo yatangaje ku bijyanye n'uriya mubumbe wa Planet X mu mwaka w'2016. Mu gihe gito gishize koko twabonye umubumbe munini uri kure ya Pluto. Ni munini cyane ariko uri kure ya System Solar isi iherereyemo. Cyagaragaye nuko uno mubumbe inzobere zo muri NASA zo zitangaza yuko ahubwo Dr. Mendes ashobora kuba yarawitiranije n'ibinyenyeri binini cyane byo mu bwoko bwa comet bizenguruka mu isanzure. Mu by'ukuri ni kenshi byagiye bivugwa ko isi yagombaga gukora impanuka ikagongwa n'indi mibumbe. Ibi byatangiye kuva mu kinyejana cya mbere nyuma ya Yesu Kristo. Nk'uko mbikesha urubuga wa eshatu akadomo rationalwiki.org, aha ngo icyo gihe ngo byatangijwe n'abahanga b'Abagereki, dore ko Abagereki kuva mu myaka yo hambere bafatwaga nk'inzobere zikomeye cyane zabayeho mu mateka y'isi. Ibi byarakomeje uko umwaka uza, none ubu isi nk'uko abahanga babigaragaje imaze imyaka ikabakaba miliyari enye na miliyoni 546 yose ihagaze nta kiraba. Mu gihe ubushakashatsi bwagendaga buyigera amajanja buvuga ko izagongwa n'ibibuye cyangwa se n'imibumbe yindi bumaze imyaka ikabakaba 2000 yose, ariko ibyo nta na kimwe cyabayeho. Bigaragaza yuko n'ibi byavuzwe n'umuhanga David Mendes ko isi ishobora kugongwa n'umubumbe wahawe izina rya Ex-Planet cyangwa Nibiru mu mpero z'umwaka wa 2017 nta gihamya zifatika zihari, kuko tubonye yuko ibingibi bimaze imyaka irenga 2000 yose bivugwa ariko nta na rimwe byigeze bibaho. Ikigaragara ni uko hari uyigenga kandi ari we wenyine uzi iherezo ryayo, ari we Mana isumba byose benshi mu batuye isi bemera. Ndabashimiye mwe mwese mwabanye nanjye muri iki kiganiro Menya n'ibiki uyu munsi. Hari icyifuzo cyangwa igitekerezo, nyoherereza ubutumwa kuri email yanjye ariyo chriswizeye@gmail.com, cyangwa unyure kuri Facebook na Instagram ushaka amazina yanjye ariyo Christophe Wizeye, ubundi unyoherereza ubutumwa muri inbox. Tuzasubira ubuta, imigisha ituruka ku Mana ikomeze kubageraho mwese. Menya n'ibi nakagaruka. Waba uzi impamvu yatumye dinosaurs zizimira kuri nosi ya Rurema? Ni ukubera iki ubushyuhe bukomeje kwiyongera ku isi? Uko imyaka igenda iza niko ikoranabuhanga rigenda rifata indi sura. Abakiri bato usanga batakaza umwanya munini mu byuma by'ikoranabuhanga nka mudasobwa, televiziyo, telefone ndetse n'ibindi. Ese ni izihe ngaruka z'igihe kirekire bigira ku bakiri bato? Ikiremwamuntu gifite umushinga wo kohereza abantu ku mubumbe wa Mars mu rwego rwo gushakisha ubuzima nk'ubwo tubona ku isi. Imyubakire idasanzwe ya piramide zo mu Misiri mu binyejana byahashize, ubumenyi mu kubaka indege z'intambara z'akataraboneka n'amato y'intambara. Ubundi ibi by'amagenerations byatangiranye n'amatelefone mobile aje. Urumva telefone mobile ya mbere igitangira gukoreshwa bahise bavuga first generation. Menya n'ibi ni ikiganiro kibumbatiye ubumenyi ku bintu binyuranye, ubuzima, amajyambere, ibidukikije, umutekano n'ibindi kuri Radio Salus.